Mu buzima buri wese agira inzozi z'ibyo yifuza kugeraho. Ishuri ryiza, akazi keza, inshuti nshya zitwungura ibitekerezo, business nziza yunguka, muri make buri wese yifuza gutera imbere. Ni byiza kugira inzozi z'ibyo twifuza, ariko se bisaba iki kubigeraho? Tuguhaye ikaze mu kiganiro The Coach RB and Mike Show, aho tuganira kuri business mu ngingo zitandukanye. Hamwe n'impuguke tuganira ku bitekerezo bishya bibyara imishinga igezweho, uko wahinduka rwiyemezamirimo, aho washora ukunguka, ndetse n'uko wagenzura neza business yawe ikarushaho gutera imbere. Niba wifuza ubujyanama muri business ukora cyangwa witegura gutangira business, duhamagare tuganire. Ni buri wa mbere, buri wa gatatu na buri wa gatandatu kuri BTN TV guhera saa moya z'umugoroba. Let's talk business. Akazi keza, inshuti nshya zitwungura ibitekerezo, business nziza yunguka, muri make buri wese yifuza gutera imbere. Ndi kuganira na Coach RB mu kanya, nabona gasa nk'unaniwe, wanzi waba hari izuba ryinshi. Akazi kabaye kenshi mu gitondo kuko abarimo akora akazi akagacika gatakaza kugira ngo tuganire. Ubwo turamwakiriye kandi namwe tubakira, twizere ko muri amahoro. Mutubwire amakuru yanyu mumeze mute, ariko Coach RB no utangira utubwira amakuru yawe uko ameze. Nta kafe nanyweba, nta kafe nanyweye, niyo mpamvu barimo kubwira madamu ngo ambwira umwana mpe kafe, ntayo nanyweye, ubu ngubu ndasinziriye. Iyo nanyweye kafe ndasinzira bya hatari. Ariko se buriya yo ntigeraho ngaho igasa nkaho ihinduka ntanye vanga ikiyobyabwenge, cyangwa ukaba addicted kuri yo wayibura bikaba ikibazo. Nk'ubwo ntabwo wageze ku rwego rwo kuba addicted? Ndi addicted kabisa. Narwaye covid mu kwa 11 mara amezi abiri ntayinywa. Yakwihangana yigarukaho byirutanze bya hatari. Ko bajya bavuga ko ikintu cyose gituma umuntu aba addicted atari cyiza, se bwo urumva utari kwishyira mu kaga kandi ukiri muto? Nkiri muto. Ikibazo nuko kafe yamaze abantu hangaha. Nta muntu n'umwe adashobora kugenda bakaza cyangwa kafe. Ariko buriya umuco no mu Rwanda si umuco abantu bishyiramo. Oya. Bitangira ari umuco, kumva ngo ufite ka kafe umuhumuro, nujye kuri sona yihumura neza. Cyangwa nibwo musirimu wese anywa coffee. Oya, itangira ari ubusirimu, ikaza ari umuco, igahinduka umuco, ikaza guhumura. Nubwo ibiha kafe yabiha, nkubeshye Mike ngo iraryoha na nkubeshye. Irasharira kurusha Primus. Ariko ati kuyinywera ibyo nokwe kurusha Primus. Kurusha Primus kabisa. Irasharira. Unywa coffee bwoko ki? Ya yindi black coffee nuvuga itarimo ikintu na kimwe? Kandi ifite na espresso. Nuvuga ngo ni ya yindi kabisa bayita kamera mutwe, ni ya yindi bikakaye kabisa. Espresso uko nisharira. Umwe espresso yonyine nagiye rimwe nafite umukiriya w'umutaliyani. Rero rendezvous ya mbere ngiyeyo, urumva byose uba wikiriza, ukaba umwana mwiza nyine, urumva urashaka kumujya nk'umukiriya. Company nini ndajyana ndicaye, ahita ambwira ngo urashaka espresso, se namubwira ngo oya, kuko nahoraga numva espresso ko ntayinywa. Abataliyani rero icyo kintu kibatunze, abanagiye yashyiramo mu gakopo ke, nanjye yanzaniye kangana gutya. Espresso gatoya cyane, gatoya. Mbona yafashe gutya aranyweye, nanjye mba nafashe my friend, narazengerejwe. Nari mpfuye habuze gato. Warihanganyura mirase cyangwa waraciriye? Ntabwo wacira imbere y'umuntu ugiye gukora business, uramira gusa, ariko umutwe ibyo twavuga byose hari ikintu nigeze numva na gato byinjiraga harusohoke. Abantu rero mwanyweye agakawa ku mbaraga nk'uko turabasuhuje, ariko tunasuhuze by'umwihariko abajene mukiri batoya cyangwa se abantu bakuru, ariko by'umwihariko nteye ku bajene muri gutangira kugenda mwihangira umurimo binyuze mu gukora coffee shops cyangwa se mu gukora ahantu abantu banywera ikawa, kubera ko ahantu bagufatira agakawa biragenda biba umuco mu Rwanda, ni ibintu bitamenyerewe. Ubundi umuntu yanywaga icyayi, ariko ubu ngubu agakawa niko kari kugenda gafata umwanya mu bintu byose. Ubwo hari
umuvandimwe witwa Egide muri Ndababisha ucuruza ikawa wayicuruza ikawa afite na coffee shop hariya za Kayonza bita Akagera Coffee ubwo abakora mu Kagera Coffee mwese turabasuhuza cyane by'umwihariko hariya i Kayonza hari n'umuvandimwe witwa Stafford mu majyepfo aho hafi ya za Musambira n'Inyanza agiye kuhafungura abantu bahagarara bakanywera agakawa nanjye ngiye mahagarara n'abandi benshi hano muri Kigali abajene bagenda bashyiraho twa coffee shop hirya no hino turabasuhuje muri gukora akazi gakomeye cyane kuko coffee murumva ifashije benshi harimo n'uyu turi kuganira by'umwihariko nubwo ngeweho nkunda gufata ice cream ivanze na coffee kurusha iyo hariho izuba cyangwa rimwe na rimwe nkagerageza gufata americano iyo hariho izuba cyangwa nkafata na cappuccino iyo ngiyo espresso yo ntago njya nkoraho nayihariye abafite imbaraga nk'amwe. Madame akunda ice coffee ni cafe ariko irimo za ice cube ibikonje. Nanjye ndayikunda kenshi americano ibikonje n'ibindi. Nta sukari nshyiramo nta mata nshyiramo bigomba kuba ari umushari wuzuye. Ni nkaho uri kunywa whisky. So reka tugende mu kiganiro cy'uyu munsi ubwo twahaye ikaze abantu mwese mukunda coffee nimwe twaduhereyeho by'umwihariko coffee tutarayirengaho ni imwe muri business zikomeye nagira ngo ushyize nko muri Google cyangwa shyira kuri YouTube ukatwereka coffee business ni ikintu kinini cyane ku isi ni ikintu kinini kuva kubayihinga kugera kubayikaranga kugera kuba yicuruza imyobwa ni coffee business ni uruganda runini cyane ku isi ngira ngo mujye munabisura murebe ibyo tuganira hano twese tubiganira ku Rwanda reka tuyirebe no muri Google murebe byibura coffee business amafaranga ifite mu Rwanda ku isi yose muri rusange ni ikintu kinini cyane uretse na hano mu Rwanda no ku isi yose ni ikintu kinini uvuga ngo murabona ko ngo the global coffee market cyangwa se isoko ry'ikawa ku isi yose mu mwaka wa 2019 ryabarirwaga muri biliyoni 102 z'amadolari no uvuga ngo ni miliyari 102 z'amadolari hanyuma bakavuga ko mu mwaka wa 2026 ubucuruzi bw'ikawa ku isi yose hazaba bugera kuri miliyari 155.6 z'amadolari. Wow. Mike, budget y'u Rwanda nangaye muri miliyari ku mwaka. Yewe ni ibintu wabirebye se ntibikuri imbere. Nuvuga ngo nta na kimwe bigaragaza imbaraga za coffee business ko coffee business ifite imbaraga nyinshi cyane ku isi umuntu uhinga ikawa umuntu ufite coffee shop murabona ko mu bintu byiza mu mwaka wa 2026 ubucuruzi bw'ikawa buzaba bugeze kuri miliyari 155.6 z'amadolari ku isi ni amadolari menshi cyane kandi bivuze ko buri wese yagize icyo afata ni budget y'u Rwanda inshuro zingahe kuko budget y'u Rwanda iri ngira ngo ubu ngubu bibarirwa kuri miliyari 4 z'amadolari ngira ngo biliyoni 4 z'amadolari ngira ngo miliyari ngo inshuro 25 inshuro 20 bivuze ngo abantu bari muri iyo business bamenye ko bakomeza gushyiramo ingufu harimo ifaranga kabisa bakomeze bashyiremo ingufu cyane abantu b'abavandimwe babikora nange mukomerezeho kuva kubahinga kuva kubazironga kandi business igirira akamaro abantu benshi kuko inaha akazi abatari bakeya cyane cyane abagore usanga rwose banagiye aribo bari kuzitora aribo bari kuzironga aribo bazanika urumva ko ari business imaze gukura cyane. So coach uyu munsi sinzi icyo watubikiye ariko kuva turi mu bajene bahanga imirimo nyemerere nkwereke uyu musore mu minota nk'itanu witwa Claude yakoze ikoranabuhanga ryo kuvomerera mu turima tw'igikoni icyo bise smart irrigation yenda ntitukivaho icyo kintu muri rwa rwego tureba umujene witeje imbere cyangwa urubyiruko rugenda rwiteza imbere n'abantu bagenda biteza imbere nitumara kumureba urahita utubwira kuri business y'uyu munsi cyane cyane uganisha kuri bya bindi bisanzwe iyo twinjire mu cyumweru uti kuwa mbere ukora ngo wo gutegura icyumweru cyose uyu munsi natubikora mu buryo butandukanye Mike nagira ngo tuze gufungura telefone kare abantu babaza ibibazo ni nacyo nshaka cyane urabona aha kugira ngo ntange business ideas zivuye mu majyaruguru ni byiza ko tukumva
ngo ngaha biragoye gutangira business ni iki uburyo nshaka ko tubikorana ngo tubaza abashaka bahamagare dutangire kuganira nabo ni ikihe kibazo ubona kuri sosiyete wakemura twahera he nk'ubu wari warigize kunyandikira ngo ahangaha ngo biragoye gukora za transfer z'amafaranga uyavana mu Rwanda uyohereza hanze yego iyo ni opportunity nuvuga ngo ntabwo ari wowe wenyine ufite ikibazo nuvuga ngo hari ushobora gukora software byoroshya yego rwose so muri iyo sasa dutangiye gukora n'ibihe bibazo bihari uyu munsi twakemura ni icyo gitekerezo cya business ufite wowe uzi aho uhera reka duhere kuri ibyo ngibyo okay Irene nadufashe turebe uyu musore wahimbye ikoranabuhanga mu kanya turagaruka twakira telefone iyi telefone yo hasi ndaza kubwira Irene uze kuyikuraho kugira ngo dushyireho indi yo kuganiriramo iyo tuza kuganiraho uyu munsi ni 0788 400 585 niyo muza guhamagaraho Irene uze kuhita uyitwandikiraho mu kanya ubundi reka tubanze turebe uwo musore engineer muri electrical engineering nkafite company yitwa Bright Future Contracting Company akaba ari company ikora services zitandukanye za engineering ariko specially twaba dufite projet yitwa Smart Irrigated Karima akari projet yo kuhira ibintu bitandukanye ariko twibanda cyane cyane ku karima k'igikoni aho twongerera ubushobozi bw'akarima k'igikoni kabushaka kubika imboga mu gihe cyose cy'umwaka wose karima katigeze kuma kari projet rwanye imirire mibi mu ngo aho umuntu wese ugafite aba ashobora kurya imboga kandi zihoraho uko tubikora dufata amazi ava ku mazu y'amazi ubusanzwe asenyera abantu twe turayafata tukayabika mu kigega twamara kuyabika mu kigega akavamo noneho abasha kujya mu karima mu kuhirwa bikorwa mu buryo bw'ikoranabuhanga dufite icyo bita soil moisture sensor iba ishinze muri ako karima yumva humidity content cyangwa se uko amazi agabanuka mu butaka iyo amazi agabanutse mu butaka ako gasensa kahita kumva yuko amazi agabanutse gahita gatanga komande kuri pompe iba iriho electrical motor iyo moteri ikaba ifite umurasire w'izuba uyikoresha noneho bikiyuhira ya mazi yamara kuba menshi n'ubundi system igahita stop niyo ngo tugura raw materials duto cyane ntacyo bita microcontroller cyo bita Arduino tukagura iyo bita moisture sensor yo irahari ku isoko hari Phalanx Limited yiduha tuzanira ziva hanze imirasire y'izuba nayo tubasha kuyigura ku basupplier bayiduha ibigega tukabikura muri bino bigega bya roto ndetse system tukayikora isanzwe iyo turabyikorera na mota yo hari dufite abasupplier bazituzanira bavuye hanze nkiga muri kaminuza muri College of Science and Technology University of Rwanda byari mu mwaka wa 2015 niho nakoze projet irangiza amashuri iyo nise solar powered irrigation for food production yari projet yo kuhira nkimara kubona yuko abantu benshi ikirere kiduhinduka ugasanga niba twatwiteza imvura ugasanga irabuze niho nahise mpura igitekerezo cyo ngo ni gute nakora nkarwanya iryo hindagurika ry'ikirere nibwo nakoze projet yo kuhira nayikoreye projet muri Rwamagana aho nagombaga kuhira imisozi ibiri yari hagati y'igishanga iyo misozi nkayuhira noneho nje kubona ko iyo projet ari ngari nibwo naje gushaka projet none buri muntu wese ashobora gutunga mu rugo iwe ariho nasanze politiki y'akarima k'igikoni nkashaka noneho kuyongera agaciro ku buryo noneho ari projet iramba kandi gahora ifite imbaraga mu baturage ubu mfite abakozi 3 bahoraho muri uyu mushinga wanjye noneho iyo tugiye gukora rero kubaka kano karima dukenera abandi bantu 7 b'abakozi b'ibiraka baza bagakora bagataha ku buryo rwose aho tugiye kubakira usanga dufata abantu rwose muri quartier tugiye kubakamo ugasanga abantu babonye amafaranga biturutse kuri projet tugiye gukora iyo umuntu asanzwe yifitiye ikigega cye akaba nifitiye umuriro we w'amashanyarazi mu rugo ntabwo bimuhenda kuko systeme ihagarira 200 byonyine kuko dushyiramo iyo pompe iriho moteri yayo ikurura n'iyo sensor none natwe no kubikora ku buryo natwe tuvanemo ayacu nk'abantu turi gukora projet ariko nawe akabona systeme kandi irambye idafite ikibazo ntabwo bihenze ku buryo buri wese yabyumbasha kubyumva neza n'inyungu birimo arabyishimira cyane kandi akakumva yabikorera mbere na mbere iterambere nitubasha kugira imboga buri wese akabasha kuba afite imboga mu rugo iwe ikintu cya mbere kizaduteza imbere nk'igihugu imirire mibi izacika igwingira ry'abana riveho kandi iyo systeme nk'uko ndi kubabwira iyo tuyifite iwawe ntuzekana ko ufite ikigega ufite n'uburyo ufata amazi byazaga bigasenya amazu y'abaturage bizaba byaciyeho
byagiye byarangiye. Urumva rero igihugu kidashobora kwiyubaka, nta biza bizakujya kubaho, kandi n'abaturage bashobora kuba mu mibereho yishimye kandi imibereho iramba, n'icyizere cy'ubuzima kizashobora kwiyongera bitewe no kurya neza. Buri muntu wese azaba arya neza bitamugoye. Challenge ya mbere nagiye mpura nayo nkirutangira ni igiciro cy'iyi system. Abantu benshi barambwira system irahenze, umuntu akuba ati izi mboga zitwaye 200, ndamutse mfashe 200 nkagura imboga ku isoko nazazimara ryari. Icyo rero ni challenge ya mbere nayo, ariko uko nushaka gusobanurira abantu ibyiza by'iyi system bashobora kuyikunda kandi bikabagira akamaro. Indi challenge nahuye nayo ni ibigega. Abantu ngiye gukora usanga inshuro nyinshi babura ibigega, ugasanga nta bigega bafite, ku buryo nka leta imfashije igashyiramo nkunganire ku buryo abaturage babasha kubona ibigega. Ikigega mu buzima busanzwe kibika amazi, unaziza abantu benshi fagitire z'amazi zariyongereye, usanga biga bavuga ngo amazi yariyongereye, kandi ufite amazi yava ku mvura wayabitse ushobora gukoresha mu mirimo isanzwe yo mu rugo. Ku buryo rero ikigega ni ikintu cyamfasha cyane, ko ni challenge cya mbere mfite, kandi cyatuma systeme irushaho gukwira ahantu hose. Kuva naza hano naraje mitamana na Claude turakorana, ariko Kigali nabonaga amafaranga make, ubu amafaranga yariyongereye kandi n'ubumenyi buriyongera bwinshi. kandi rero nkora no kubera ariko gufite agakwawa uranywa. Okay, murumva ko umusore yafagerageje ku kakwawa, muri kubibona. Hanyuma tugarutse kuri uyu musore wahimbye buriya buryo bugezweho bw'ikoranabuhanga, turamushimiye cyane. Mwabonye ko byari birangiye bitangiye kugaragara ko hari n'abo yahaye akazi batangiye gutanga ubuhamya bwiza. Rero umushinga wose ufite, igitekerezo ufite, wikigumana. Mwabonye ko igitekerezo yakigize akiri ku ntebe y'ishuri, abikoramo nka projet ya memoire yo gusoza ishuri, arangije ariko ageze no mu buzima bwo hanze bishyira mu bikorwa. Reka mbanze mbwira abanyeshuri by'umwihariko, benshi mukora imishinga itandukanye musoza amashuri myiza cyane. Ese iriya mishinga mwibuka ko yanababera business? Hari umuvandimwe tuzatumira mu minsi iri imbere akora ifumbire ariko ivuye mu minyorogoto. Ni wari umushinga we yakoze asoza amashuri ya kaminuza, yizeye muri college y'ubuhinzi n'ubuvuzi bw'amatungo cyahoze kitwizaye ari mu majyaruguru Busogo. Umuyobozi we aramuyobora, umwarimu ngira ngo ni nawe uyobora ubu ngubu college y'ubuhinzi itwa Nyagatare Guillaume, aramuyobora biza kumufasha umunyeshuri bimuviramo umushinga ukomeye. Ngira ngo unashyizemo muri YouTube ushobora kumubona, akora ifumbire ariko ivuye mu bijyanye n'iminyorogoto. Yabibyaje akazi ku buryo isoko rinini kugeza uyu munsi. Andika bisanzwe ifumbire mu minyorogoto urahita ubibonamo biri bisanzwe, ariko izina rye numva nawe ntaryibuka neza. Byamubyariye akazi kandi ari ibintu yavanye ku ntebe y'ishuri. Nawe rero umunyeshuri udukurikira, ese ibintu ukora nka projet ya memoire bigera aho ngaho bikakugira icyo byakubyarira? Ifumbire ivuye mu minyorogoto ni ikintu ushobora kumva nk'ikintu kidasanzwe. Kumva umuntu yorora iminyorogoto, korora iminyorogoto ni ikintu kidasanzwe, ariko urumva byagereza aho ngaho bimubyarira akazi. So mukanya uze kureba neza korora ifumbire, korora iminyorogoto, ngira ngo ni nawe umuntu ubikora hano mu Rwanda wenyine. Abantu rero mudukurikiye, ibi ngibi bibasigira iki? Cyane cyane urubyiruko, waho uri ni ikihe gitekerezo ufite, ni akahe gashya ufite wumva gashobora kukubyarira inyungu zikomeye? Wahamagara iriya nimero iri ku ruhande dutangire tuganire. Ngira ngo n'uwo musore muri ako kanya, n'uwo musore rwose, uwo wa mbere, uwo wa mbere n'uwo wa kabiri. Iyo video namwe mushobora kujyaho kuri YouTube mukayireba nk'uko kocha ari kuyibereka. Isazi, yego, yorora isazi, minyorogoto. Korora isazi umuntu ashobora kubivuga ukagira ngo ni ibintu bikomeye, ukagira ngo ni ibintu bihambaye, ariko coach ushobora gukina iyo video ho gatoya. Nari nkubuzeho gatoya. Ndahari yewe. Ushobora gukina iyo video ho gatoya umuntu akayibona. Iyi video korora isazi, korora iminyorogoto, umuntu ashobora kubikubwira ukagira ngo ni inzozi, ariko ni ibintu bishoboka kandi bishobora kubyarira akazi umuntu. Iyi video iri hano kuri YouTube, urabona yorora isazi, yorora iminyorogoto, ntigeze asaba akazi. So namwe mushobora kujyaho mukayireba. Umusore ni uyu nguyu, muheruka akiri no mu ntebe y'ishuri rwose. Ntago video ikinika, ni amashusho gusa bashyizemo. Ariko hari iyindi iri hirya ku ruhande, iya gatatu.
urayibonye Nta mashusho wayibonye gusa. nayo ishobora nayo abantu bashobora kuyirebaho bakaba bayishakisha iyo ngiyo ndabona ari ku rundi ruhande nayo ikora so reka tuganire rero reka nkwereke twaba tumaze kuvuga ko kafe ifite za miliyari na miliyari sibyo yego izi mashini urumva yego zikora kafe bidakabije rwose ahangaha usanga buri munsi afite iyi mashini mu rugo muri za bizinesi n'ahandi izi mashini ziba zuzuye amadolari 500 iyi rero ikora kafe y'ibikombe 12 wabibonye ibikombe 12 icyarimwe aba ari intuza aba ari ikirahure kinini kingana gutya ariko ishobora gukora byose ikora byose nk'iyo dufite ikora byose bitandukanye iyo ngiyo ariko ndabona hari n'iyo ijya kumera gutya hari n'ikora bya bindi rwose ikora cappuccino direct ataravuga ngo urashyira muri bya bimashini bihenze bigura za miliyoni 2-3 ushobora no kwigurira kano gatoya ukagira abantu kofi rwose bene nk'izi ngizi zikora bitandukanye turayifite zero automatic zero automatic ikabikora byose ariko nta mpamvu yabyo nk'abantu bose bafite amaduka hariya mu mujyi urumva wagura agahendutse wagura agahendutse ukajya ugurisha igikombe cya kafe amadolari amanyarwanda 150 agakombe n'aka 200 kamakeya niyo watangira kugurisha kuri 500 urumva biratunganye byavamo akazi ahangaha kafe ni amadolari ni amafaranga 1000 urumva rero mu Rwanda uyitangiye kuri 500 aho tuzihinga waba ukemuye ibibazo kandi ikiza cya kafe rero kandi hano zihenda kubi usanga ama coffee shop uretse mu biryogo yenda ntihigura make ariko mu coffee shop hano ntushobora kubona igikombe cy'ikawa munsi y'ibihumbi 2 cyangwa 1500 nuko abantu batarasobanukirwa ko buri munsi ushobora kwitakira muri butike muri resitora ye n'iki byose igihe imvura yaguye ugatuma gushyira mu gakombe iyo umuntu yanywereho kafe urimo uratwumva yego witwa nde urahagana he ndacyayisenga hakimu ndacyayisenga hakimu usanze ukora iki uri mu kahe karere kahe ka Kicukiro ukora iki hakimu uri umuhinzi turimo turavuga ku mwuga n'iki wumva we wabwira abantu kikaba cyagutunga ku buryo wakirata ku buryo wabwira umuntu ngewe nzi gukora iki n'iki iki n'iki iki n'iki ku buryo n'umuntu ukurikiye televiziyo yavuga ati narabuze umuntu wankorera iki ngiki hakimu rero ati ndi umuhinzi kera umuntu wese wabaga adafite icyo akora bamwitaga umuhinzi ariko ubu byaratandukanye uyu munsi umuhinzi ni umuntu w'umukire cyane navugaga nk'ikiza cya kafe ikiza cya kafe nuko iyo umuntu yanyweye aba addicted aragaruka iyi niyo navugaga ikora ibintu bitandukanye iyi ngiyi hano yego reka bayitwereke neza kuko uyu munsi abantu benshi bajya gukora coffee maker machine bino bimashini binini usanga kiri muri miliyoni 2 ariko uyu munsi nk'umuntu utangiye udafite igishoro kinini ushobora no kwigurira kano kamashini kagira icyo kagufasha kandi kaguza amadolari hafi 600 allo oui allo wongere uhamagare coach ngira ngo abantu bicwa no kutabimenya ubwo turimo turabwira abajene bashaka kwinjira muri coffee business nk'iyi mashini ndabona ihagaze amadolari 700 ya Canada ubwo ni hafi amadolari nka 600 y'abanyamerika nibyo ariko ndabona ari abanyamerika yangaye amadolari 750 y'abanyamerika ni Canada.ca ni abanyakanada ubwo ni nka 600 y'abanyamerika sibyo rero iyi ngiyi wayigura ugashyiraho ahantu aho kugira ngo ugure cya kindi kinini cya miliyoni 2-3 ugashora ayo make ugatangira ukorera abantu n'iyi kandi iyi ngiyi automatique nta nubwo isaba ngo ubanze iyi ngiyi mu ishuri nubwo yakinisha abanyeshuri ariko
yinywa kafe bigacika. iyi ngiyi ikibazo cyayo ni kimwe gusa nuko babandi bize gukora kofi bahomba nta kazi babona. Uvuze ngo nari mvuze nti ikibazo cyayo ni kimwe gusa nuko yambura akazi bamwe bize gukora barista ibambura akazi. ariko urumva ukuntu bimeze bagomba kugenda n'ibihe bigezweho sibyo. Barista niba wajya kumwambara akazi niwe ugomba guhera kugura iyi mashini agafungura akabutike. Niyo yicara bizagenda gute? Ugomba kugenda n'ibihe. Nibyo rwose. Halo, wiriwe? Halo, Makuru, neza. witwa nde urahagana he? Nitwa Jarana ku Muyange. Ku Muyange Kicukiro? Kicukiro. Aha. Nitwa Jariya. Jariya, wowe ukora iki mu buzima busanzwe n'iki bakuziho? Ndi umworozi. Uri umworozi? Aho ku Muyange worora iki koko? Norora inkoko. Aha, inkoko umaze kugira inkoko zingahe? Watangiye umushinga gute? Inkoko 10. Yego? Ufite inkoko 10? Watangiye korora ryari? Arazigurisha cyangwa amagi? Ni izo kugurisha, ni izo kwirira, ni iz'inyama, ni iz'amagi? Ngenda nagurisha byose n'amagi. Ubu zimaze kukugeza ku ki rero noneho nibyo dushaka ko tumenya. Ubu mbasha kwikorera buri kimwe cyose ushaka. Ubasha kwikorera buri kimwe cyose ushaka. Intumbero yawe rero ni iyihe? Bivuyeho ubwo nengeye kwaza aho ushaka kugera noneho ngusabe na contact zawe ku buryo nanjye wanyoherezaga koko ku munsi w'ejo akishyura none nanjye nagiye kugura inkoko. Nanjye nagiye kugura inkoko Mike. Nawe wari ugiye kuyigura? Wumva se? Halo? Amakuru yawe? Neza. Witwa nde urahagana he? Witwa Pokea Patrick. Nereye ikarere Rwamagana. Yego, Pokea Patrick, iyo bavuze iryo zina muri quartier abantu bumva iki? Umuntu uzi kubangurira igihingwa cya makadamia. Uzi kubangurira igihingwa cya makadamia? Ni ukuvuga ngo wowe umuturage ushaka guhinga makadamia uri umu expert. Ndi umu intellectuel kabisa nitamugezaho amere ko bikorwa. Ibyo bintu se biragutunze mu buzima bwa buri munsi Pokea? Nanunze nubwo ngenda mvangamo rimwe na rimwe nkakora akandi kazi ariko hari umusaza bita Karemera Martini yanyigishije uwo mushinga. Abantu ko bavuga ngo akazi karabuze wowe urabivugaho iki? Akazi ntabwo kabuze ahubwo ni ukutareba kure ngo bakure amaboko mu mufuka bashaka icyo bakora bahanga amaso imbere ahazaza habo. Okay, mu myaka 3 urifuza kugera he Pokea? Urumva uzaba ugikora ibya makadamia? Ndashaka kuzagura moto yo kujya ngemuraho umusaruro uzakuramo mu biti nateye. Urumva moto ushaka kuyigura ryari? Nyuma y'umwaka nzaba nayiguze. Wow, urakoze cyane rwose. Ega nawe. Abantu mwifuza kugura makadamia uyu mugabo yabarangiraho muyikura. Aha. Twamukura he? Telefone hehe cyangwa aze kongera duhamagara yitange rwose. Halo? Halo. Mwiriwe? Mwiriwe. Amakuru. Amakuru ni meza turashima Imana. Turagira ngo muturangire mutubwire iyo mashini mu Manyarwanda igura ngana. Wakabaye uhita ujya urebe ku isoko ry'ivunjisha ariko yabihagaze amafaranga atarenze 650 cyangwa 700 yenda yageze inaha. Kandi mwibuke ko ibintu mushobora kubituma kuri internet bikagera hano. Tukabituma online. Mike, turamuzi tubona ari intwari tubona ashoboye. Uyu mugabo ni intwari arashoboye rwose. Umugabo arashoboye tubona aragerageza bitandukanye n'abandi bose tubona ibyo akora ari so. Urabikurikira cyane. Imbaraga ahubwo kuri uwo mugabo cyane. Wumva ushaka gukora iyihe business wowe cyangwa ukora iyihe ubu ngubu?
ngewe ubu ngubu ndi umumotari ariko mba numva nafata mbonye imana ishyigikiye nakwihuza n'uwo mugabo akantiza kuri ubwo bwenge bwe gakeya nanjye akangeza kuri. Okay. Sawa sawa urakoze cyane ubwo arakumva araza kugusubiza. Ariko none se urumva uzaguma mu kimotari ni hehe wumva yagufasha kugera? Ngewe numva yamfasha nko gucuruza imodoka. Gucuruza imodoka. Nkazikura nkaziriya okaziyo dorope nkazizana i Kigali gutyo izi ziciriritse zitari hayi. Arimo arakumva nawe reka kwisubirize mu kanya. Sawa sawa urakoze. Wabyumvise coach ko bifuza ko bafasha gucuruza imodoka? Mike. Uwo mugabo acyahari wa mugabo. Amaze kugenda ariko yenda aze kongera ahamagare kugira ngo yenda umubaze ibibazo runaka. Nagira ngo tumufate ukuboko niba ari seriye kuko nzi ko ari ibintu bamenyereye. Abanze amenye mbere yo kuzivana hanze agomba kwanza kumenya kuzigurisha mu gihugu, sibyo? Yego. Niho yakagombye guhera. Umufasha akabaho akamenya uko bigenda ukamuha umukoro wo gushaka za make no kuzishakira abakiriya akamara kubimenya. Nibwo yatangira kwiga noneho ukuvuga ati niba mvuganye n'umuntu wo hanze ngo yohereze imodoka ndabizi ibyo ndimo ntabwo ndimo guhubuka. Okay. Nagira ngo bataducika umufata ukuboko nibura umwigishaho utuntu nka tubiri mbere yuko atekereza kujya hanze. Urumva ni igitekerezo cyiza ariko mbere yuko asimbuka hari intambwe zindi agomba kubanza guhera. Urumva ku muntu wifuza gucuruza imodoka coach abahaye inama nziza. Banza umenye uko isoko ry'imbere mu gihugu rimeze, utembere muri Majerwa urebe ibiciro by'imodoka ni izihe zigurwa cyane kubera iki, imisoro ihagaze ite, transport ihagaze gute. Ayo ngayo izo ni technique zose uba ugomba kubanza gusobanukirwa kugira ngo gukoresha nk'eshatu nibura abanza gukoresha nk'eshatu mu gihugu kugira ngo amenye uburyo adinga n'abakiriya b'imodoka ni ibiki banenga ni ibiki bishimira ni ibiki babaza abanza ibyo bibazo byose mbere yo kujya kwipasa muremure gushaka imodoka zo hanze ataramenyera izimbere mu gihugu. Okay. Hello. Oui. Muraho neza makuru. Amakuru ni neza. Ninde tuvugana murahagana he? Elize mere mu karere ka Gicumbi. Yego Elize, iminsi myinshi Elize. Umurenge ni Rwanda. Yego. Kiri nifuza rero mwadukora ubukangurambaga. Uko kera habagaho biriya igendanye n'inkaha kuba bafata pepenyeri bagashyiramo tugakurayo ingemwe. Yego. Bikaba byakongera bikagarukayo tugahinga ikawa. Wowe ni ukuvuga ngo urifuza guhinga ikawa cyane? Turabyifuza kuko turabona birimo biragenda. Hari umuvandimwe wanjye uhinga ikawa muri Byumba witwa Egide ahitwa Mukama, ariko ubwo wabaza n'ushinzwe ubuhinzi mu karere ashobora kugufasha cyangwa mu murenge. Mu murenge yagufasha. Coach sinzi ikintu bamubwiye. Namubazaga niba ufite umurima kugira ngo tumuze na Egide. Ufite umurima se uhagije? Umurima urahari. Ufite ubutaka buhagije? Yego. Okay. Intambwe ya mbere naguhuza n'umuntu ariko nubaza agronome w'akarere cyangwa w'umurenge azaguha amakuru ahagije. Natayaguha uzaduhamagare mu kiganiro cy'ubutanzi aguhuza n'umuntu wagufata akaboko. Yego murakoze. Sawa urakoze nawe. Yego katwakira undi muvandimwe mu kanya. Hello. Okay, ndabona yasaga nk'uvuyeho. Urumva ko abantu bafite ibitekerezo byinshi kandi by'ingirakamaro. Reka twumve n'uyu nguyu. Hello. Turakumva neza? Mwiriwe. Yego. Witwa? Bise bishira. Mayinite banza yesa mushirana. Hello. Yitwa bise bishira? Oui, mwiriwe.
turakumva neza amakuru yawe. Halo Moses, witwa Moses uhagana he? Yego. Bwoko ki? ubworozi n'ubuhinzi. Urawufite wanditse neza se, ariko tumaze iminsi tubigisha kumenya kuvuga imishinga neza. Niba warakuri iki kiganiro wakabaye bitubwira neza, tubwire noneho mu buryo bwiza twabigishije. Bifite muri poroje y'uburyo bikoramo. Hari uburyo mpingamo nyine mpinga imboga, ibijyanye n'ibishyimbo n'ibigori, uriya n'amatungo magufiya. Ariko nyine ubwo nimba ndi kugenda nzamuka nabona natembeye cyane nkongera ku rwego rushimishije. Mbaze guhinga imboga zihe, ubuhe bwoko, zatanze umusaruro ki mu gihe kingana gute? Nahinze amashu, dodo, n'intoryi. Urebye ahantu ibintu nateye n'ibyo nashoyemo, ibyo nyine nasaruye byikubye kabiri, mbega umusaruro wariyongeye cyane. None se ko numva ibihinga byose urashaka ko abantu bakumenya ku zihe mboga kurusha izindi? Urabaye byiza byaba dodo. Dodo Kuko nizo zigira amafaranga menshi, nizo zunguka cyane. Urabuzwa n'iki kuba arizo ushyiramo imbaraga rero? impamvu buriya dodo impamvu nazo nashyizemo imbaraga, ntabwo zivuna cyane kandi zirunguka cyane, ntabwo zisaba imiti, ntabwo zizabarwaza. Imbogamizi ufite ni iyihe? Imbogamizi ufite ni iyihe? Imbogamizi rimwe na rimwe ni ukubura amazi umuntu ayuhira, ugasanga umumeti nyine bigenda gutyo, amazi ntayo. none Mike, nizo mbogamizi umuntu aba nazo mu guhinga dodo. Amashu umuntu agira imbogamizi aba ari nyinshi. Okay. Reka bakugire inama gatoya ukuntu ukwiye kubikora. Sawa. Mike, najya nkubaze, nta mamashini acukura amazi, ahangaha uburyo babigenza nk'ahantu hatari amazi menshi, bacukura umwobo, noneho amazi akayagenda ariko akazagaruka muri wa mwobo, asohoka yuhira buhoro agenda agaruka muri wa mwobo. Ibyo ngibyo usanga kugira ngo hari ibyo ngibyo ushobora gusanga cost yabyo ihenze, ari nabyo bigora abantu, ahubwo ariko hari ahantu leta yagiye ishyiramo imbaraga mu kuhira, cyane cyane ku bafite amakoperative hirya no hino mu ntara y'Iburasirazuba, cyane birahari no mu majyepfo. Ahubwo ikibazo nagira ngo nkusabe ugire inama uyu musore, ni gute wamugira inama kugira ngo ni iyihe nama wamugira kugira ngo ibintu bye bigire umurongo muzima? Afite ibintu byinshi cyane, wagira ngo afite butike, ni nko kujya muri Simba. Afite supermarket ya byose, acuruza amatungo, arora imboga zitandukanye. Ni byiza ko yashyira neza muri kimwe, arebe ikimworohera, kimwungukira, kandi kimunejeje. Muri ibyo arimo gukora byose, aba yashyira ingufu nyinshi kurusha ibindi, kuko ubu ngubu ari ahantu hose, bimwe bikunguka, ibindi ntibyunguke, ugasanga iyo agiye kureba imibare, bimwe byikubye kabiri, ibindi byikubye ntabwo byikubye rimwe. So ni ngombwa ko atangira kugira umurongo agenderaho, kugira ngo azagira ubumenyi kurushaho, agira isoko kurushaho, ndetse ashobora kuba yakonekitinga n'andi makoperative. Ariko ubu ngubu ntabwo ari muri za koperative akora ibintu bitandukanye, so yagomba kujya ku murongo, biracyavangavanga. Ariko ni byiza, icyiza ni uko arimo gushyira mu bikorwa. Icyiza ni uko ari gushyira mu bikorwa, nibyo byiza. Hanyuma ati mwiriwe neza, nagira ngo mbabaze ko nshaka nko kujya Dubai mvuye mu Rwanda, bya biro baguha ku ndege ni iki nakora mu Rwanda njyana Dubai? Murakoze. Biratandukanye rero, ngira ngo biratandukanye. Hari ibyo ushobora kujyana gushyiriye abantu n'inshuti, ariko kugira ngo ubijyane mu buryo bwa business simbizi, kuko buse wajya gusabira certificate ibiro 15. Ariko nanone hari ibyo ushobora gutwara,
bitewe n'abantu bariyo ibyo bakumbuye ko nk'ubu ngiye mu majyaruguru bafunguye isoko ry'amafurira ariko nk'ubu ngubu avoka rwose ziba zifite isoko ryiza cyane hariya Dubai. Mujye mugenda munarebe, buriya biroroshye. Ushobora gukoresha Twitter ya ambasade y'u Rwanda mu bihugu byiyunze by'Abarabu, ukabandikira bahita bakugira inama y'ikintu wakora. Ngira ngo uwitwa Peter Muyombano ni nawe ushinzwe communication, aba afite amakuru menshi ashobora kubandikira. Ushobora kumureba kuri Twitter ukamwandikira, yagufasha rwose, yaguha amakuru ahagije. Allo? Mwiriwe neza? Yego yego. Nitwa Andre, amakuru yanyu? Sawa sawa. BTN turabakurikiye cyane. Murakoze, turabashimiye. Ni iki ushaka usanzwe ukora iki? Turimo turahera ku cyo umuntu akora. Icyo umuntu azwiho. Company hose bakoze n'abakoresha. Abakozi bo mu rugo cyangwa mu mirimo itandukanye. Ni ukuvuga ngo mwebwe icyo mukora, urugero nk'ubu nshaka tuvuge nk'umuntu nk'upakupira nabandikira mukamwumva. Ko tukunze coach uri hano, reka mubwira kubaze niwe ukunda kujya mu mibare, ariko ubwo sinabona njye kukubaza ngo mwatangiye ryari, mubona mumaze kugera ku ki mu mibare, mumaze guhuza abantu byibura n'abakozi bangahe kugira ngo twumve imibare? Dufite abakozi bari mu kazi bagera muri 200. ariko ababikeneye n'ubundi bufasha cyangwa se abantu bashobora kudutera inkunga, baduha ibitekerezo. Ubwo cyo gihe okay coach wari mubajije, komeza. Kampani yitwa iki? Kampani yanyu yitwa gute? Yitwa Umugisha kuri bose Company Limited. Umugisha kuri bose. Okay. Ubwo icyo gihe umuntu arabahamagara none mukamushakira umukozi, namwebwe akabishyura ka komisiyo. Ni Umugisha kuri bose, Umugisha kuri bose. Okay. Mubaze igihe kingana gute? Tumaze imyaka igera mu 8 dukora. Ubwo bivuze ngo rero kuri wowe ntiwemeranya na cya kindi kivuga ngo akazi karabuze, abantu niba begeye mu bashakira akazi. Ikindi wenda navuga kuri wenda tumukeneyeho ni ikintu kijyanye na marketing. Hari uburyo dushobora gukoranamo tukaba twamuha aba marketing bashobora kuba ba mu marketing biriya bicuruzwa twabonye. Ubwo urumva ko iyo ngiyo ugeze ku kintu cyiza rero. Aho ngaho ni ukuzamwandikira ku ruhande mugakorana rwose. Niba mukora marketing, mushobora no gukora marketing. Urumva ko ari sawa rero. Uze kumwandikira kuri Instagram. Washaka gukora game marketing se? Cyane, yitwa Mbanje Abahizi rimwe, umwandikire kuri Instagram aragusubiza. Murakoze cyane. Sawa sawa. Arakoze cyane mu Mugisha. Washaka gukora marketing? Tubashaka gukora marketing. Kugira ngo tugurishe na biriya bintu by'ikawa. Mwiriwe, uwo muhungu ukora mu minyorogoto akorera he ngo umuntu azamusure mubwire Claude, yitwa Claude, ndaza gushaka contact ye nzayibabwira ubutaha, ariko ndumva ari muri Kigali cyane cyane Nyanza Kicukiro no yakorera. Yego, ndasaba imbabazi abantu ntakajya baturakarira, sibyo? Ntubaranga ati akora marketing cyangwa ashaka tumukora marketing. Wowe ngo akora marketing, ati wowe niba ufite produit nanditsemo Umugisha kuri bose. Reba nanjye naza Umugisha kuri bose, sibyo? Dore biraza nakanda Umugisha kuri bose, nothing, sibyo? Nta kintu mo kubona. Hanyuma ngaruka ahangaha nasi gutanga gukora marketing njyana no kuri Google simubona. So mbere yo gukora marketing abantu guma komeza kwiga. Ariko nawe bivuze neza, aravuze ati arabwiba. Nawe bivuze neza, aravuze ati turashaka kuduha internet, turashaka ko twiga, turashaka kutwigisha. Nageze ngo akora marketing. Oya, bo bahuza abantu n'abandi, ariko bavuga ati turashaka ko unatwigisha cyane kugira ngo nibi bintu byo gukora marketing tubyinjiremo cyane.
asi nabyumvise nabi sorry nabyumvise nabi urumva rero ko muri ariya mezi ari imbere yo mu kwa 12 n'uba wageze inaha ngaha urumva ko hari abantu benshi bazaba bashaka kwiga. Reka tugere twakira abantu nka 2-3 tuganira nabo. Uyu nguyu ati uwo musore Minyorogo tuzamuhuza nabo nta kibazo. Irene tugaruke. Nyuma uyu nguyu ati njyewe ndashaka ko muzanyigisha uburyo najya ngurira abantu ibintu online nkabibazanira, cyane cyane ibintu nk'ibyo ngibyo coach atweretse usanga rimwe na rimwe bigoye kubibona ku isoko rya hano, cyangwa se n'ababikora ntibimenyekane, n'ababifite ntibimenyekane. Ntekereza ko utwo tumashini turamutse duhari hari abana benshi bakwifungurira za coffee shop muri quartier kandi bikagira umusaruro. Naho ubundi njyewe nashatse kuyikora, nashatse gukora coffee shop aho ntuye Igisozi, ariko bambwira ko imashini igura 3,500,000. Rero ntabwo kubasha. Sawa. Wamungu Dubai twande. Ganza. Amadu. Ganza Simero. Katurebe ko ahari. Yitwa Ganza Jarud ngira ngo I think. Hanyuma ungati Mike na coach Mike na coach ndabasuhuje. Reka ndakurebera neza. Mike na coach ndabasuhuje ko twamubwira iyo business yarabuze. Mike na coach ndabasuhuje, natwe turagusuhuje, nta kindi yanditseho. Reka ndebe ubundi butumwa. Kuko Ganza ari Dubai. Ndongera mbakire mu kanya. Ibintu ngibi biramureba cyane. Ibintu ngibi biramureba cyane itabyohereza. Hello. Amakuru yanyu? Kuri kuvugira kure cyane? Kuri kuvugira kure cyane? Witwa nde? Violeta, urahagana uri muravugira kure pe, telefone yarimo volume. Uri Ikinyinya? Hello? Hello? Uyavuyeho. Hano hari umuntu umbwiye ngo Mike nanjye mfite technology, yongeraho n'ijambo rivuga ngo ihambaye yo gukura umuriro muri toilette nkawubika muri batiri ugacana igihe kirekire. Urumva ko ari ikintu coach urabyumva uti byo? Natubwira aho tubireba. Ntago tubwire amazina yawe bwana, tubwire aho ibi bintu dushobora kubireba. Ganza namubuze kuri Instagram. Nta muntu udafite toilette mu rugo. Rero uramutse kubwira umuntu, gufasha umuntu uburyo yavana umuriro muri toilette akawubika muri batiri igihe kirekire, nta muntu wakwanga kubikoresha. Mwiriwe neza, ngewe nkunda gukora ariko nabuze icyo nakora kubera kubura igishoro. Ni Peace Iburasirazuba, mwamfashe. Ahubwo se wowe ukunda gukora iki? Aratubeshye ntabwo yabuze igishoro. Akibone gute? Akora iki? Icyo gitekerezo ni iki afite? Okay, nadusubize ubundi tuze kureba uko bimeze. Amafaranga yahari mu Rwanda ishyano ryose. Buri munsi abantu bajya guhaha, sibyo? Impamvu abantu bajya kugura ibishyimbo, bakagura ibitunguru, bakagura inyanya n'iki, nuko ari byo baba bashyize imbere, niyo biha agaciro. Igitekerezo cyawe kuki umuntu yareka kujya kugura inyanya kugira ngo ayo mafaranga yagure icyo ushaka gukora? Competition iri muri business ni essence, ni moto, ni inyanya, ni amakara, business yose ugiyemo. Urumva ko ni kubera icyo umuntu yareka kugura cafe, ikawa kugira ngo agure service yanjye cyangwa business yanjye? Nta kintu. Numara murashobora kwigoma icyo kintu. Ntabwo ari ngombwa ko abantu bose babyigomwa, sibyo? Ushaka kuba hari 12 z'Abanyarwanda. Ndamutse ngize abakiriya 1000, nababona bigomwa cafe inshuro imwe kugira ngo bagure icyo ngurisha, bigomwa inyama rimwe mu cyumweru kugira ngo bagure icyo ushaka kubagurishaho. Byaba ari produit, byaba ari service. Ntabwo ukeneye isoko rinini cyane. Nakugena ko uti
ushobora kubona abakiriya umubare ungana gutya bashobora kugura ibintu byanjye aho niho ugomba guhera wamaze kubabona rero ntabwo buri gishoro ko amafaranga arahari. Okay, reka twakire umuntu wa nyuma. Halo, wiriwe neza? Okay, ndabona wanze yibagiye ko yahamagaye kandi nabonye duhamagaye inshuro nyinshi. Tugiye kugera ku musozo. Ikiganiro cy'umunsi kwari kuganira namwe kugira ngo twumve icyo mutekereza gukora ndetse kugira ngo mwivane mu bukene no kugira ngo mwiteze imbere. Ubwo mu kanya coach aratubwira isomo ry'umunsi. Halo, okay, wowe niwongera guhamagara. Ganza namubuze Mike, Ganza namubuze. Ganza kanze mu gushakire. Halo, gabanya volume ya televiziyo yawe boss, gabanya. Wiriwe, ugabanye volume bundi tuvugane. Yego, turakumva neza. Ninde tuvugana? Okay, ukugabanya volume ya televiziyo yanyu. Dusigaje umunota umwe. Uyu muvandimwe ati nitwa Byiringiro Emmanuel. Video zimwe na zimwe naziboherereza. Byiringiro jya uzishyira kuri YouTube niho tuzajya tuzibona neza. Halo, video zibiki akoye? Yego Emmanuel, nashaka kubaza ese mwafasha iki umuntu ngo afite online channel nko kumufasha kuri market like advertisement? online channel ikora ikirere hariho nikiraho content zitandukanye ariko papa ni changing life cyane. Hariho nko kwigisha imodoka, so nifuza gushyiraho yitwa ngo iki amasomo cyane kwigisha ariko n'ibiganiro bitandukanye. Yitwa gute? Amarembo TV. Imaze igihe kingana gute Amarembo TV? Ari kumara umwaka na. Amarembo TV nuvango igihe ushyira amasomo yo kwigisha abantu imodoka gusa. Ariko ya n'ibindi biganiro bitandukanye, buhamya n'ibindi. Okay, ndabona ariko ndabona igenda izamuka mu gace. Ndagira ngo agabanye kuvangavanga. Ikiganiro cyanyu nagikunze, nkeneye inama zanyu. Reka coach aguha inama kuri no channel yawe. Zikurikire kubera ko ndebe minota irangiye. Zikurikire kuri televiziyo ubundi uzaduhamagara ubutaha tubwire uko wabyumvise. Sawa. Coach, muhanya ni wawe muhe inama ukurikije uko channel ye uyibonye. Okay, icyambere mbonye hano nuko duhereye hanga Amarembo TV ni televiziyo avuga ati twigisha ibijyanye n'amamodoka hanyuma tukavuga n'andi makuru atandukanye. Yagombye kuba afite bana isobanura icyo iyo televiziyo ivuga, icyo ni icyambere. Icya kabiri natsinda ku bijyanye n'imodoka agomba kubijyanye n'imodoka cyangwa se avuga ati ngiye gukora amakuru agira amakuru, naho ubundi urabona biravangavanze. Icyiza ni uko arakora content buri munsi, sibyo? Aho ni sawa, arakora content, donc ashyiraho video buri munsi, ibyo ni byiza. Ariko ntagomba gushyiraho video zivangavanze, cyese nawe ati ngiye gushyiraho amakuru gusa tu. Ariko hagati aho niba afite ibintu byiza, twerekanye channel ye Amarembo TV, nuko abantu ibihumbi n'ibihumbi barayibonye. Sibyo? Abonye publicité y'ubonye. Igisigaye rero ntabwo ngo kumukora publicité, nuko content ye, nuko amavideo yashyiraho agomba kufite agaciro. Ko niba amavideo ari neza abantu bazakunda babwire bagenzi babo. Aha niho tubanga akeza karigura. Iyo bigeze kuri YouTube akeza karigura. Niyo murabonye video nziza cyane ayohereza abandi. Nibyo rwose. So rero nicyo namubwira. Okay, ni ibyo ngibyo muri make ni cyakubwira. Ayo burya YouTube ikintu cya mbere isaba no guspecifying, kuba specific mu bintu byawe bituma bikorohera. So reka turekere aha ngaha dusoreza aha, tuzasubira ubutaha kwa gatatu tuzongera. Coach Ganza wamubuze? Ganza wamubuze? Najya ngira abantu kugira ngo bashake cyangwa mu babuzi ndabona internet cyangwa reka tuzamutumira ubutaha ho gatoya nibikunda tuzarebe uko bimeze.
hanyuma dusoza rero niki wabwira abantu badukurikiye dusoreza aha ngaha nashaka gusoza kuri Ganza ko n'umwe mu badukurikiye tubitangira tumutera imbaraga zo gukora Instagram arayikora ikigo cyacu no kubona utera imbere aho kugira ngo umare umwaka ukurikira ikiganiro cyacu uguma aho wari uri nta kintu dukuramo kuko ari wamaye kuritanga umwanya wawe ari twebwe ari televiziyo ibaduhaye umwanya wayo icyo dushobora gukora no kugira ngo tubatere imbaraga zo ngo birashoboka yego aho kugira ngo ukomeze gucika intege umenye ngo birashoboka rwose so turekeye aha rero naho ubutaha ubwo mukanya murakomeza n'umuvandimwe biseruka nabo bamaze kugera muri studio mwakoze cyane mwese mwaduhamagaye twumvise mufite inzozi nyinshi Imana izabafashe muzigereho kuzigeraho rero ntabwo ari ugusinzira ni ukubyuka mugakora kandi nongera mbibutsa ko ubukene burababaza kurusha ikindi kintu icyo ari cyo cyose mugomba namwe gukora ibishoboka byose kugira ngo ubukene mu busezerere naho ubutaha rero coach wakoze ugira ibihe byiza God bless you namwe wese Imana imugisha ni byiza kugira inzozi z'ibyo twifuza ariko se bisaba iki kubigeraho tuguhaye ikaze mu kiganiro The Coach RB and Mike Show aho tuganira kuri business mu ngingo zitandukanye hamwe n'impuguke tuganira ku bitekerezo bishya bibyara imishinga igezweho uko wahinduka rwiyemezamirimo aho washora ukunguka ndetse n'uko wagenzura neza business yawe ikarushaho gutera imbere niba wifuza ubujyanama muri business ukora cyangwa witegura gutangira business duhamagare tuganire ni buri wa mbere buri wa gatatu na buri wa gatandatu kuri BTN TV guhera saa moya z'umugoroba. Let's talk business.